ubutugiye muri kariyeri yawe rero mu bijyanye no gushushanya reka ko ari nabyo wize muri secondaire ni nabyo nize nabyo nize ni nayo profession yanjye nta ni nabyo nigishaga muri cordari no mu buzima busanzwe nibyo nkora ubyigiye nari kunyundo nawe nabigiye kunyundo ariko nza kugira amahirwe yo kugira andi ma experience y'ama y'amatorie nagiye nkora y'abandi artiste hirya no hino abanyaburayi abanyafurika bo hirya yo Afurika de l'Ouest turacyari muri kariyeri yawe ijyanye na n'ibyo wize cyane cyane ibijyanye no gushushanya wumvaga ufite iyo mpano nababikubonye uko ushobora kubikora ababyeyi bawe bakakujyanayo wabigenje ute ni ibintu natangiye kwiyumvamo kera nkiri umwana kuko narabikundaga kuva niga n'imyaka yo hasi cyane kuva nko muri premier kugeza iyo myaka yo muri premier yose kugeza mu mwaka wa gatandatu uburyo nakoraga byose kandi masomo ariko byo gushushanya nabyo nkajya mbikunda cyane nkajya ndetse kenshi na kenshi nkajya naranabikubitirwaga kuko bumvaga mu masomo atabyo biri prioritaire kuko mbere icyo bashyiraga imbere mu masomo yose iyo twigaga byari imibare ifaransa geografi mbese ahubwo nibyo ahanini nibyo ngibyo naho ibindi byo wasangaga batabyava rero cyane kuko nk'igihe nk'ikinyarwanda tuvuge nk'igifaransa cyabaga kiri kuri 20 ikinyarwanda cyabaga ari ku manota 10 na rujiyo ari ku manota 10 noneho byagera mu bintu byo gushushanya kuririmba byo amanota 5 urukumva rero ntabwo babihaga agaciro cyane nk'andi masomo niyo mpamvu rero iyo wabikoraga wumvaga ko uri gutakara nta nicyo bizana kugeza ntacyo bizakumarira ari ku byerekeranye n'abayobozi b'ishuri ari no ku byerekeranye n'ababyeyi bo mu rugo babona gushushanyije rwose bakabona bati izi ukabikubitirwa ndetse kugira ngo nabyibagirwe ibyo bintu bitazakubuza andi mahirwe yo kugira ngo uraturumbiye birarangiye kandi muri ibyo bihe koko byari bigoranye kumva yuko ngo umuntu yize gushushanya ngo bizagire icyo bimumarira kuko nta hantu bari baziho abantu bize gushushanya aho babikoresha amashuri abanza bayigiye muri nabigiye muri ku Gisenyi mu mujyi hariya mu mujyi ku Gisenyi niho nayigiye hanyuma turashyize ufashe impano yawe werekeje noneho bigeze aho ndagenda ndabanza nkora ikizamini cy'iseminari kujya kwiga mu iseminari ndetse bari bambwiye ko ndi no kuri lisite kujya kwiga iseminari kuko icyo gihe iyo wigiraga ibyo bintu amasomero mbese niyo mashuri yari agezweho icyo gihe niyo wumvaga umwana umubyeyi wabaga afite umwana yiga muri aya mashuri wumvaga ko ari we uri kwiga abandi ko nta kigenda noneho bambwira yuko natsindiye iseminari noneho ku munota wa nyuma ngiye kumva numva sindi kuri lisite numva ndababaye cyane kandi icyo gihe reba nyiri umwana naherezaga misa ya mbere kugeza mu kundi misa gatatu kugira ngo mbonewe neza n'abapadiri mbonye nzabona uko nihagaze iseminari mbese kandi ubundi numvaga ko uko byagenda kose ngomba kuza abapadiri niki cyagukuye kuri lisite si nkizi nabagerageje kuva numva doko basomye nyise mu kiliziya kuko amadisi y'abagomba kujya kwiga mu iseminari yasomwaga mu kiliziya mu matangazo kumva nturiho numva sindiho numva bayiteze toni kandi abari babimbwiye hari nka metere perezipari yarambwiye ati nanjye ndi kuri lisite y'abagomba kujya kwiga mu iseminari numva bayidesi numva uhita ujyamo ako kanya mpita nerekeza iya ikorodari njya gukora ikizamini ari nabyo byatumye ahubwo unamenyekana namenyekana njya muri ikorodari kuko gushushanya nari mbyizeyeho ndavuga nti ariko rero najya no gukora ikizamini cya ikorodari ifite umujinya mwinshi ndi kuvuga nti isomera ndayibuze ariko ikorodari sinshobora kuzayibura ikizamini ndagikora ndibuka kuko icyo gihe bashyize amatafari y'amaburokisima imbere yanjye hariya unenya ashushanya agerekeranye noneho ikizamini cya mbere cyari cyo ngicyo icya kabiri gushushanya inzu ya kinyarwanda ndabyibuka sinshobora kuzabyibagirwa gushushanya inzu ya kinyarwanda n'urugo za ngo zabaga ku mazu ya kinyarwanda ya kera noneho hari ukuntu no ku muryango
bakoraga umuryango none bakayikora n'igitabo imbere y'umuryango cyaje se ndabishushanya noneho n'amatungo byibura amatungo abiri ari mu rugo n'umusaza ari mu rugo arimo yicaye afite agacuma ku rwago ndabishushanya rwose ziko byari by'icyo gihe nyine by'abana ariko ubona hari hashaje ko arimo udukosa ariko mu babikosoraga barabyo bati uyu mwana afite talent icyo gihe kandi ubanza mwarikishwaga n'abazungu hari cyashwaga n'abazungu abafuriye babazungu babiriki babiriki batwigishaga gushushanya kandi bari très sérieux ari très rigueur kuko twinjiyemo turi mu 45 ariko muri section yacu design graphique twarangije turi barindwi nka yanjye bivuyemo uragiye uranigishije none utangiye no kubikora noneho bivuyemo maze kubivamo ndagenda njya gukora mu ruganda rwa Pfunda icyo gihe nakozemo icyo gihe bagabanyaga amaparcelle y'ibyayi icyo gihe nyinashyira ibyapa bigabanya amaparcelle mu cyayi icyo gihe ndavuga narabikozemo nk'imyaka nk'itatu noneho ngiye kuva numva muri Cordar barampamagaye bati ngo turagukeneye sinamenye n'ibyo baza kuberwa n'ibyo ari byo noneho njya kuri Frederic arambwira ati kuwa mbere icyo gihe yatumyeho hari ku cyumweru arambwira ngo kuwa mbere mu gitondo ngo nzahagere nuko arageze amaze kuhagera mu gitondo arambwira ati icyo tuguhamagariye nta kindi turashaka yuko wigisha hano muri Cordar tukuziho ubuhanga kandi nta mu profesiyo dufite profesiyo de croquis mu mwaka wa mbere no mu mwaka wa kabiri no gutanga mu masomo ya histoire de l'art nta muntu dufite gutanga ayo masomo urabyemera kuza kwigisha ni ntago mbyanze ariko se Frere umushahara bimeze biti hari umushahara wa leta kandi hariya urumva ko nakoraga amafaranga 12,000 na 2 icyo gihe eh 12,000 ari amafaranga menshi ubwo hano 88 bari muri 88 na ari cyo gihe hari muri 82 hari 82 83 gutyo yade 12,000 ari amafaranga menshi na amadolari iki none barambwira ati none bakongeraho na indemnité de logement bikagera muri 13,500 kandi ndakuvuga neza ndava ku mafaranga 13,500 ngiye gukora ibihumbi cumi n'amafaranga 700 ahari ibyo bintu birashoboka barambwira ati ntugire ikibazo ngo niyakore ntugire ikibazo ngiye nzagufasha nzafasha mu buhe buryo ati mfite ukuntu nzagufasha ariko nari maze kuko yarambwiye ati weho nyemerera gusa mu itanari cyangwa muri minisiteri ndetse mbibabwira hanyuma ube afekite direkitoma nuko ati icyo nagukorera ati ibintu by'akazi by'ibiraka bizajya biza ahangaha ku ishuri niba ho nzajya ibyo riyataho nuko utangiye gukora muri Cordar hanyuma n'utwo turaka tw'iruhande hanyuma kubona ukabona nko mu kwezi ngize nk'amafaranga 200 nka 20 byo ku ruhande ndavuga nawe ubona nakerewe rwose numva rwose birafashije cyane uva muri Cordar none utangira kwikorera akazi ka gasanzwe gukora amatablo muri Cordar nakoze imyaka 10 kuva 83 83 kugera nko muri 94 imyaka 10 n'umwe nyuma utangira kujya wikorera ku giti cyawe rero ndabonatangira ngeze hagati Kigali ndavuga ariko se burizimu bwanga ndabuherahera niko mvuye hariya ubwandi Kigali ngo ndabuherahe biragenda biti ndagenda njya hano ari kuri surufu mu bahindi kuri amakazamini gatoya ako kanya mitaga ku bitanda gatera none icyo niri bari bampamagariye gushushanya kuri ziriya modoka za surufu zose kada urane wazishanya izamo dukaza zasufuri yazishanya wabura kubona ura clear kuko ku mafuta kwa kundi ameze gutya kwa kundi nashushanyije clear nashoraga kumushanya no mu mutwe ura clear niyo mushanya nera mushushanyije kuryo barashaka kumbwira ati shushanya clear kamureba kwa rugukozaho ayayayaye izamo dukari nyinshi no ku mapibusite ya surfo kuri za hano tuzuba ari bafite hano mu mugi abantu bogamagamo bategereje amamodoka ibintu nk'ibyo tuba twese ni ibyo dukoreragamo n'ibyo badushanya no gushanya ku maduka y'ababakiriya ba surufu bacuruza ibikoro mbese ibikorwa bya surufu amaproduwi ya surufu hajya i Butare hajya ku Gisenyi hajya mu Ruhengeri nahoraga mu buryo ngibyo buri gihe haba hari uburyo bw'ubwo watembereye wagiyemo kubera gushushanya gushushanya yes mu Bufaransa nagiyeho kabiri arimo ndi kujya mu exposition nagezeho kabiri
muri Afrika muri Pretoria nageze rimwe nabwo ari exposition injyanye yo ndumva ryo yego nageze no mu ntuze no mu Burundi no mu Swisse hanyuma reka tugaruke ku gishushanyo umukuru w'igihugu ugeze guha undi mukuru w'igihugu ari we wagikoze kira gishushanyo bagitoranyije bate bo ikira gishushanyo hari umva nashikoreza ibishushanyo byinshi cyane ku buryo ariyo ukora ugakora nk'igishushanyo utazi iyo kizajya kuko nka buriya hari nka komande nabonaga bakambwira bati turikeneye tablo runaka rurari wenda ari nko mu rugwiro bampaye nka komande nkayikora noneho wenda bagomba kwitangamo kado bo ari usibye ko ari ntagiko gishushanya byinshi ariko iyo nabonye niyo nabonye neza iyo nabonye niyo perezida wacu Paul Kagame yaga mu kado perezida Magufuli ayitanga rwose nabonaga itaburo narirebye ndavuga ngo itaburo niyo agenda yayikoze bo iki indi taburo nakoze nkumva irashimishije ni taburo nakoze ndi gushushanya nakoze portrait ya perezida wacu Paul Kagame ariko na Museveni iki taburo narayikoze barangije barayibashyira bajyana imbere perezida wacu ashyiraho signature na Museveni ashyiraho signature kuri iyo portrait niba atari ibanga iriya portrait buraba baguhaye amafaranga angahe iriya portrait kuyikora njyewe nayikoreye amafaranga ibihumbi 800 mu bantu bari bazanye iyo komande kuyikora n'amafaranga ibihumbi 800 ariko bayishyize mu cyamunara bayigurigurisha bayigurije miliyoni 43 inka yanjye miliyoni 43 z'amafaranga y'u Rwanda cyamunara nk'icyo ngicyo we hari icyo cyakungukiye se cyangwa bafashe yandi yanjye we nafashe yandi ifata yandi yanjye kuko bajya kuyitera ku ivani wanjye babaje kuma yanjye ubwo bya cyamunara n'ibyakorewe ntabwo byandibaga ashyira mu cyamunara abantu barapiganwa b'abanyemari barapiganwa bazamukana amafaranga uwanyuma ageje kuri miliyoni 43 ariko yumvikana ko iportire iyo foto yagize valeri cyane kuko yari imaze no kugera n'amasinyatire orijinali y'abaperezida babiri hanyuma se nka taburo ugeze gukora ikaguha amafaranga menshi Dabro usanje neza abona kanyizagira muri Hotel Grand Legacy yari i Remera niho nakoze tablo ebyiri imwe iri kuri uruhande n'indi iri kuri uruhande itablo imwe ivuye ifite uburebure bwa metero 12 kuva kuri etage ya kugeza kuri etage ya 5 nanuko yonje muri reception imwe yibona iburyo indi ikayibona ibumoso iyo ngiyo niyo tablo nshobora ko izo taburo ebyiri nizo nakoze zibukuramo agafaranga kagaragara kuko icyo gihe bambaye miliyoni 25 ubwo ni ukuvuga ko taburo imwe yaguze miliyoni 12 niyo 500 taburo imwe nk'iyo taburo ushobora kuyikora mu gihe kingana iki wayicariye hasi ubu ngubu ufite umwanya ntabwo narenze ukwezi ukwezi ntabwo narenze ukwezi ntabwo narenze ukwezi iminsi 30 mba nayirangije ni iki kigorana gukora amataburo ku buryo bimara ukwezi igihe kubwa hari umuntu uvuga uti ibintu ndabona bitamara iminsi ibiri ubundi hari iyo ubireba urabireba ukabona no mu minsi ibiri wabirangije ariko muri harimo akazi kadasanzwe keretse turi kumwe nkayitangira taburo uri kureba niho wabona ko bavuga ati ibi bintu biraruhije burya amateri cyangwa se kwishimisha ariko gushushanya bikora nk'umunyamwuga kuri ubu ni nk'iki gushushanya byakugejeje kuki kugeza amagingo ngo ngaya ushobora ku buryo n'umwana ukumva ashobora kuvuga ati ndumva najya gushushanya gushushanya byatumye byirangira ouverture itari ahangaha gusa yahangaha dutuye mu gihugu byatumye byirangira ouverture no kumenya n'ibyo hanze ukuvuga ko nabyo iyo ntamenya gushushanya ntabwo mba nashoboye gusohokera igihugu kugira ngo byibura ngere no hanze y'igihugu ikindi cya kabiri nta kandi kazi nigeze nkora mu buzima bwanjye ibyo ngibyo nibyo nkora nashoboye kubaka inzu ntuye aho ntuye nahangiye niho niguriye kandi nta handi amafaranga yavuye muri ibyo ngibyo ndamora na deplacement ifite imodoka ngendamo
yongiye nko kugira ngo uje gushaka nyina nako kazi nko nguko ariko nto uri je shaka kujya gutereka nk'ikiraka bajya ngo gutereka nk'ikiraka nk'ahantu wari wajya kona kabantu uje nko kuri moto noneho bajya guca nk'amafaranga urugazaga ari kuvuga wowe uri kuza kuri moto n'urukuza amafaranga none bakabona cyo je bakagufata nk'umuvantiriye ariko by'iburiyo babonye uje n'imodoka ukabona ufite n'abantu nk'aba babiri bagwerekeje abakozi niba ari nk'ahantu ugomba gukora niki ari abantu bakugukwere tugutegetse kujya kudekora nk'amataburo akabona kubabwira akabona ufite nka mbese akabona kusa nk'aho ukora muri kampani ufite abakozi kuvuga upime hariya murebe cya gikuta ubunini bwabyo muri leta buri gomba kujya kwino yabingana ukabona abantu bari gushyashyana bari muri ibyo bintu bagakora izo mezire barangiza bakabiguha kandi bajya no gukora ugasanga duka ufite na computer ngende kugenda ndikubereka ama example amwe n'ibintu tugomba gukora ibintu icyo gihe ntabwo batakubona nk'umusharirata bituma baguha valeri kuva rero ko ibyo byose nta cyo nakubwiraga nta kintu nigeze nkora n'ibyo ngibyo nakoze mu buzima ariko ntabwo navuga yuko nigeze ngira ubuzima bubi no aha mu bana bawe hari uwo gukurikije nibura nayo yacuranga cyangwa asabe yanashushanya malheureusement burya uko umuntu burya azagenda ukwenda uko azagenda akajyana n'ibye abana nta mwana nabonye wigeze mbona wigeze abikunda cyane ko n'abakobwa kandi abakobwa ntabwo bakunda kwitabira nk'ibyo bintu sinzi impamvu kwa bumva ari wenda ariko sepa niko nabonye gusa batabyiyenteresamo cyane baragiye cyangwa se bakabumva bagomba kujyana n'ibindi bahisemo hanyuma yenda mu buzima bwawe yenda turimo dusoza tugana ku musozo ruwaziri yawe ubundi unywa agacupa agacupa mfata agacupa ndagafata ngira gutyo ukagafata ndagafata ubundi akayoga kanjye ko prefera cyane na cafe rouge cyangwa se kaskoro ariko nagakonje ariko nabwo nkirinda kunywa kenshi uyu nweye nk'uducupa tubiri ku munsi tuba ari utwo tuba duhagije usengera muri hedini sinavuga ngo iki ubungubu ubundi kuva na kera nakuze ndi umukatolika kuko na ba mama na papa na mama niryo dini nakuriyemo ukumva ko naherezaga mu kiliziya nkaba n'umuririmbyi nk'umukorari muri mu kiliziya ariko byamaze amaze gukura amaze kuba mukuru numva ngomba ariko rero kuva no muri katolika n'ugiye ngo n'ibindi niko nabaye deside kuba batumye ntajya kwiga iseminari bituma ko kanya uvuga ni c'est fini avec l'église catholique wagiye muri hedi wagiye ni bere yahunga oyo mudifi niba ndano nta dini mbamo hanyuma niba nta dini ngira ngo nzinjira ngo nta hanyuma bijyanye ndano ubundi buzima busanzwe wigeze hende ukunda umupira umupira ntabwo ari cyane mu bintu binjyamo cyane nkunda cyane muri za ruwaziri ni muzika kuko abantu bawe muhanzi ukunda cyane wo gufata producer nk'iyo wicaye wenda mu rugo ushobora kwicara ukavuga utereka n'uturirimbo twa runaka nko mu ndirimbo zo hanze nkunda agaragara kakanye ko mu kitwa inosi karakana abanyaragahanga ni agahanga kariya kanda pi urabona ntabwo ari kuva kumukunda byo ariko nabonye agafite tala mu muziki cyane ubundi mu baririmbyi ba kera nanone nkaba narakundaga cyane umuntu witwa nakundaga cyane umuntu witwa Samangwana ntangira nakunda na Rushiro Rusenye Rushiro ni mu bacuranzi bo hambere burya abacuranzi kera kongo burya ni abanyamuziki kuva na kera kuva mu myaka za 50 na hari n'abandi bacuranzi ba kera nakundaga nkunda kongera agakunda umugabo bavuga witwa nani bari itwa ngo ni afite izina rye ubundi iry'ubuhanzi ngo ni Dr Nico burya bageraga n'amatitire biyaga ngo Dr Nico mu muziki njye niba Dr muziki simbizi nk'uko nka ba Luambo Machado bitaga ngo ni ba metre ni yari metre Dr Machado ubundi Rochero we yari Rusenyeri Nico akaba Dr noneho
Franco ni metre. Hanyuma tugana ku musozo kandi hari ikintu wumva uvuga uti nari yari indoto zanjye sinakigeze ndamutse nkigezeho nazavuga nti nyagasani yenda wasezerera umugaragu wawe kugeza amagingo yangahe ni iyihe cyangwa se wumva warageze kuri ku ntego zawe ku byo wakuze utekereza kuzagera niba ngiye ibyo nagezeho ntabwo nubwo nanabitekerezaga ko byashoboka ubungubu mbona nta kintu nashinje imana ibyinshi byo natekerezaga mu nzozi nabigezeho ubundi kuva na kera nifuzaga kuba shobora kuba eske ntatekereza eske ari igihe kizashoboka byibura nkazagera i Burayi nkazajya gutembera byibura za mize zimwe numva zikomeye z'i Burayi ibyo bintu bizashoboka bizashoboka ariko nagiye kubona mbona birabaye ndagenda kandi ntazi imbaraga nshyizeho cyangwa se ntatari kuvuga we nabona ibintu n'abantu basunitse gutya byatewe n'ibyo bintu babonaga nzi none muri ubwo buryo nakoze none nshobora kujya hanze ngi Burayi none nshobora no kuvisita na mize ya Van Gogh uwo mwaritise namukundaga cyane kuva na kera noneho ngira opportunite yo kugera muri mize ye muri Amsterdam ndareba numva noneho inyota narifite numva nakindi ubwo kintu nasohotsemo nshimira imana nyagasani ibyo nagusabye ndabona ibyinshi wikoreye murakoze rero kuba rwose mwitabira ikiganiro cyacu ubwo abareba YouTube yacu bazayibona channel yacu ya Kigali Today bazabibona hanyuma kandi no mu kiganiro menya gukunda cya Katy Radio birumvikana ko guhereje mu gitondo bazakumva hanyuma kandi urimo uranasubira Merina nabimaze kuyisubiramo kenshi nabwo abantu nabwo bagiye kongera kuyibona noneho abantu bagiye kongera kubona Elina iri mu mashusho iri mu mashusho ubundi bari bayimenyeye kuyumva gusa mu majwi ikintu rwose cyo mishije abanyarwanda niko Elina noneho ikinnye nkuko babisabye bamaze iminsi babinsaba narabikoze narayikinnye ntabwo navuga yuko nagiye gushaka Elina Terke ariko byibura scene zabayeho muri icyo gihe nagerageje kuzinterpreta uko byari bimeze